Hello guys, rero muri iyi video tugiye kureba ni gute, ni ibiki bisabwa kugira ngo ufungure TikTok international account, TikTok ihemba mu Rwanda. Ubundi ni ibiki bisabwa? Murabona rero hatazagira umuntu ukubeshya ngo TikTok mu Rwanda, ngo iyo ugejeje ngo abantu ngo 1000 ngo urahembwa. Reka nkwereke urugero nko kuri iyi ngiyi, nubwo ndi kubona, ariko urabona ko abantu 1000 barenze. Reka nze nkwereke n'indi TikTok Lite. Iyi nayo urabona ko abantu, iyi ngiyi ifite abantu 10,000, ariko nta kintu na kimwe wabona, nta giceri, nta ki. Rero guys, ngiye kubabwira ni ibiki bisabwa kugira ngo ufungure international account, TikTok ihemba mu Rwanda. Banza ukande subscribe nimba aribwo bwa mbere ugeze aha ngaha, ukore kuri iyo nzogera uyifungure kugira ngo video yose nzajya nkora izajye ihita ikugeraho, nta bindi bintu by'amananiza. Ukande like, share and comment, maze ubundi wandike comment ni igiki ubutaha twazakubwira. Aho njye wumva nitwa Rino Radiyo. So guys, rero reka dutangire ubundi turebe international account isaba iki. Rero hatazagira umuntu ukubeshya, kuko niba ari aba followers basabwa, urabona iyi ngiyi igejeje 10,000, like muri kubibona ni 25,000, ariko nta giceri na kimwe ndafata. So guys, rero ikintu rero nabonye bisaba, icya mbere ugomba kuba ufite TIN number cyangwa se namba ya telefone, simukadi itari iyo mu Rwanda, kuko mu Rwanda ntabwo TikTok yemerewe guhemba. Ugomba kuba ufite iyo muri Amerika se n'ibihugu bike byo muri Afurika nka Nigeria na South Africa. Ugomba kuba ufite iyo namba yaho cyangwa se icyo mwita simukadi yo muri Amerika cyangwa se Nigeria cyangwa South Africa. Uko rero nk'uko mubibona, wenda mutaza kugira wenda ngo ni uko iyi ngiyi ari TikTok Lite, mfite na TikTok isanzwe, muri kubona abantu 1000 baruzuye. Ubwo rero, so rero guys, ugomba kuba ufite iyo namba. Ikindi cya kabiri, wenda niba ufite n'inshuti yawe muri Amerika, si ufite kumubwira akayigufungurira, ari umuntu neza uzi ko wizeye, kuko nyine ari umuntu nanone utizeye afite kuyigufungurira, ariko kubera yuko umubare w'ibanga wayo aba awuzi, ugasanga urimo urakorera ubusa, ukajya ukora amafaranga yamara kubona amajije kuba menshi akaba yanayabikuza, kuko bagusaba location y'ahantu uherereye, kuko ubwo se uri mu Rwanda wavuga yuko uherereye he? Eh? Ubwo murumva rero ntabwo ari ugupfa gufata enoze, ntabwo ari ugupfa gufata ugafungura TikTok ihemba hano mu Rwanda. Niyo mpamvu ndi kukwereka ati ni ibiki bisabwa kugira ngo ufungure TikTok hano mu Rwanda. Guys, ntabwo ari ukubabeshya, aha mu Rwanda ntabwo TikTok ihemba. Icyokoze ikintu ushobora kuyikuramo amafaranga, nko kwamamaza. Umuntu afite kuguha akazi ukajya umwamamariza kuri TikTok, kuko muri kubibona aha ngaha mfite 1200. 1204, nta giceri kambereke muri balance. Muri balance murimo murahabona, muri balance nibagiwe yuko nta interineti dufite, ariko nyine ibyo bintu byo mubimenye, ugomba kuba ufite ibyo bintu uko nabikubwiraga, ugomba kuba ufite location y'ahantu uraba uherereye, ndetse na number y'igihugu kimwe mu bihugu bihemba kuri TikTok, harimo n'Ubushinwa. Murimo murabyumva, ariko hano mu Rwanda ubundi TikTok ntabwo ihemba rwose, ariko izi ngizi nk'uko muri kuzibona izi, haba iyi, izi ngizi icyo zidufasha ni ukumenyekanisha ibikorwa byacu. Si niba ufite nka YouTube, ufite kujya ushyiraho amavidewo nk'aba bantu wenda banjye, nk'aba bantu banjye murimo murabona 10,000, mfite gushyiraho akavidewo wenda kakarebwa nk'7,000 by'abantu, ariko mbabwira uburyo ki ibintu nkora kuri YouTube, bakaba bagira ubushake bwo kujya kureba kuri YouTube koko nyine ibyo bintu nkora ni ibiki. Nta kindi izi ngizi zidufasha. So guys, rero reka njye mu ntuze, reka nayo njye muri setting zayo turebe. None iyo ibera n'agatangaza, nta balance natunga, murimo murabibona, nta hantu hari balance na hamwe, nta balance ntaki. Murimo murabibona, nta balance ifite habe n'imwe. So guys, rero mu gihe ufite ibyo bintu byuzuye, ibyo bintu ubifite ubyujuje, location ndetse na number, TikTok yawe rwose, abo mubona mu Rwanda bahembwa kuri TikTok ni gutya baba barabikoze, baba bafite inshuti zabo muri Amerika zikabafungurira TikTok, maze ubundi bagahita bazohereza kuri email yabo. So guys, rero njya ndumva ibyo nakubwira ari ibyo. Niba unayifite uze kumbwira ati wenda mfite TIN number yo muri Amerika, ubyandike muri comment, nzakora akavidewo twerekana uburyo ki wafungura iyo TikTok. Kora subscribe rero niba bwa mbere ugeze hano.